nitwa Ezra Mpyisi. Data yitwaga Rutarira, mama akitwa Nyirankebya, abo umupatoro mu itorero ry'Abadiventisiti b'umunsi wa karindwi. Reka tubanze dushime Imana. Turagushime Nyagasani kuko duhaye akanya ko kuba hamwe n'aba bahungu ngo tuganire bike mu byerekeye amateka y'isi, ariko cyane cyane amateka y'isi igiye kurema nshya. Ku isi atari iwacu, wacu ni mu isi izaba yagizwe nshya. Duhe Nyagasani gufashwa no kumenya ibyaha bituma twitegura iby'ahazaza, mu izina rya Yesu, amen. Navutse mu 1922, mvukira ahahoze ari hafi y'umurwa w'Umwami Nyanza. Wacu hakaba hari ku musozi witwa Gisheke cya Nkobwa, kuko hari hatuye abantu bafite igisekuruza gikomoka kwa mukobwa. Turi abakobwa ariko mu bwoko turi abanyiginya. Icyo gihe rero nta madini yariho, hariho make cyane y'abaporoso n'abagatulika, n'abandi bantu nibwo bari batangiye kuza. Mbese navutse nkurikira amadini ari yakigera mu Rwanda, yazanywe n'abazungu. Ubundi umwana iyo yacaga akenge yagaciraga mu nka, aragiye inka akaba umushumba, akamenya iby'inka, akaba intwari mu nka, akaba umusirikare mu nka, akaba umwana mubi cyangwa mwiza mu nka, kuko inka nizo zari ubutunzi mu Rwanda. Abanyarwanda bavugaga yuko inkingi z'u Rwanda ari eshatu. Inkingi ya mbere ni Imana. Abanyarwanda bari bazi Imana, abazungu batarazi ko iriho, ariko batazi yariyo, n'abazungu ntibazi yariyo. Imana imenywa n'ababaye abayo, ikabibwira. Utemeye kuba uwayo azafata yimenye. Bati inkingi z'u Rwanda ni eshatu: ni Imana, ni inka, ni ngoma. Ibintu bitatu: Imana, bakamenya Imana, ntibayubahe kuko batayizi, ariko bazi kuriho. Bati niyo itubeshejeho. Bararaguzaga bagaterekera mu buryo bwo kwizera kwabo, ibintu byananirana, bati hasigayeho Imana. Wababaza utese iyo Mana ni iyihe? Bati uri indondogozi, ntawuyimenya ariko iriho. N'Abagiriki bigeze kubaka urusengero barwandikaho ngo n'urw'Imana itamenywa, n'urw'Imana itamenywa. Pahura araza arabigisha, ababwira iyo Mana. Bari bagiye kumufunga barayizera. Mvukira rero muri ibyo ngibyo, nanjye ifite Imana ya ba sogokuru na ba data. Kuko navutse muri 1922, yego ari ku ngoma ya Musinga. Navutse muri 1922, Musinga bamucira i Kamembe muri 1931, ngirukana n'ingoma ya Rudahigwa. Mvukira aho ngaho rero muri ibyo nahuriranye n'abazungu bazanye iby'amashuri n'amadini yabo. Hafi y'iwacu rero nagiye mushaka kwimenyera ubwenge ngo nzabe umukarani w'abazungu, bakigisha iby'Imana ariko nkabijyamo
ikindi mari imana ya data bakanyigisha ibyariyo iyariyo nkabyumva ariko ari ukumvirana njye niyo mu idini y'abadivantiti b'umunsi wa karindwi amashuri atangira uwa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu nyigira ahantu hitwa Rwamwata hafi y'iwacu akurikiyeho uwa kane n'uwa gatanu n'uwa gatandatu nyigira mu misiyoni igitwe ngakubita urugendo rurerure hari kilometero cumi n'indwi ngahora njyayo ubundi ngacumbika abantu bagiraga neza bakagucumbikira batakuzi nuko ngacumbika ubundi ngataha niga amashuri atangira aho ngaho andi nyigira igitwe ndakomeza niga uwa gatandatu n'uwa karindwi n'uwa munani nabatijwe muri mirongo itatu na kane nitwa Ezra Mpyisi mbambaye umudivantisiti ndangije amashuri bampa kwigisha ku ishuri ry'iwacu ariyo bashubije igihe gito imyaka wa kane n'uwa gatanu kuko nari ndangije uwa munani ariko bukeye banshagurira mu misiyoni yo kuri Ngoma ku Kivu ku Kibuye njyanwayo nuko narwaye malariya njya kwivuza twari tuhafite ibitaro mpaguma niyo mba mwarimu waho narongoye ariyo ndi ariko ndagaruka ndongora umukobwa wacu I Nyanza ariko turubaka turubaho ariko twaje kugira ibyago arapfa nuko nigumiraho hari mu gihe cya ruzagayura nuko nigumiraho ukeye ndongera nshaka undi mukobwa niyo ndamurongora niwe twabyaranye abana enda batatu barapfuye hasigaye batandatu ariko hagati aho ndi igitwe bigeze kuntorera kujya kwigisha muri Congo muri Kasai nagiyeho mirongo itanu na gatatu nahawe ubupasitoro muri mirongo itanu n'umwe nuko bantorera kujya kwiga ubupasitoro muri kaminuza y'abadivantisiti muri Zimbabwe ahitwa Isorusi nigiye mudivantisiti wa mbere mu Rwanda n'u Burundi na Congo wabonye icyete cya kaminuza mu buteoloji ndangije oya tukiri mu Rwanda baje kuntorera kujya mu nama nkuru y'igihugu uko byagenze Rudahigwa yariho Rudahigwa yariho ari ku rugamba ashaka ku Rwanda rugira ubwigenge Afurika yose yari yahagurutse mu bya politiki yakoranaga na Rwagasore w'i Burundi na Waruku na Lumumba wo muri Congo na Kabaka wo muri Uganda ibi bihugu byo muri Central Africa uko ari batatu barishwe bazira independence Rudahigwa avuye mu gusura ibihugu by'i Burayi abonanye n'abandi ba bayobozi ba Afurika benshi bashaka independence bose araza ati narafuditse idini yanjye ni gatulika gatulika niyo natonesheje inama nkuru y'igihugu irimo abagatulika gusa abagatulika nibo bategeka igihugu nta wundi w'idini nta mwisilamu nta muporoso nta mudivantisiti mu nama nkuru y'igihugu naba na gatulika gusa abapadiri n'abatware n'abandi none ubu ngubu nshiye iteka idini yose igire uyihagarariye mu nama nkuru y'igihugu abwira abanyamadini ngo batora babahagararira babarije batora
kujya kuba ariko ntitwagendaga ngo tuhabe inama yajyagamo nka gatatu mu mwaka ikamaramo nk'ukwezi yarangira tugasubira mu mirimo yacu mba mu nama ya Rutahigwa igihugu turahuzurira nkajya muha inama twiherereye ibyo ntabasha kuvugira muri rubanda nkabimubwira nicyo cyatumye yari yaratoye Kigeli ko ari uzamusimbura aramubwira ati nindamuka natanze uzagumane uriya mupastora be bugufi bwaba angira inama nicyo cyatumye Kigeli twakomeje kubana tubana i Nairobi turi impunzi twese ahamererwa nabi nta kimufasha dushaka uburyo umujyana muri Amerika tugezeyo kugira ngo abonane n'Abamerika babwire ikibazo cy'independence mukuru yapfuye atayigezeho arakomeje nanone nawe Ababiligi baramwanze ndetse bamuciriye hanze nk'uko baciye se yabaye impunzi tubura icumbi njya ku ubukuru bw'abadivantite umunsi wa karindwi ni muri Washington niho twari twagiye mpahurira n'abazungu twakoranye mu Rwanda n'u Burundi no muri Congo no muri Tanzania na Kenya na Uganda ndabibatekerereza bemera gucumbikira Kigeli ati turamuha icumbi hoteli ya cyami kugeza ubwo Abamerika bazamwakira nuko musiga muri hoteli ya cyami garuka ku bupastoro i Nairobi sinabashije kugaruka mu Rwanda mvuye kwiga sorusi kuko nagiye muri 60 59 nubwo Rudahigwa yatanze duhinduka impunzi dutyo Kigeli mugejeje muri Amerika ngaruka mu murimo wanjye i Nairobi nkomeza kuba mba pastor wa Nairobi Central Church nijye mwirabura wayiyobe ubwandi ubundi yayoborwaga n'abazungu y'abadivantite nyobora imyaka isaga 8 nkomeza niyo bukeye ndahava njya muri Uganda ndahava njya muri Tanzania ndongera nsubira muri Kenya 1992 njya mu kiruhuko cy'izabukuru ndi muri Kenya abana banjye bari mu mashuri abandi bararangije nuko muri 1997 nibwo natashye nuko ngaruka mu Rwanda niyo n'ubundi mu kiruhuko ariko aho ngiriye mu kiruhuko na mbere ntabwo nanyurwaga na Bibiliya ngere ku mateka yanjye nyamateka nasomaga Bibiliya sinumva ibyo ari byo ndi pastor narari kwize imyaka 4 muri kaminuza nayoboye amatorero imyaka narigishije abapastor nijye wahanze ishuri ry'ubupastor muri Tanzania no muri Kenya ubundi bajyaga kwigira Uganda ubupastor ariko ibyananiye nifuza kumenya nkagenda nkumva simbyumva nkomeza niho nabitangiriye Nairobi ibindi bati Mpyisi yarasaze nitwa umusaze nitwa umuntu umusaza wajijwe ubu ni ko banyita kandi ari jye wajijutse abayobora Bibiliya Bible Society b'abaporoso n'abandi bagiye bavuga ibyo abantu bakomeye bavuze ngo igihe Bibiliya utayihaye iryo jambo ntabwo sinzi ko muryumva ngo igihe Bibiliya utayihaye ntuzapfa uyimenye kwiha ni iki
nta muntu ubigutoje nta muntu uguhase urayiha iyo wihaye ikintu ubaye uwacyo nacyo kibaye icyawe iryo jambo kwiha nimwumve mu Baroma 6:16 ubwo ngeze ku mateka ya Mpyisi ibindi byose byarayi sinavugaga Abaroma 6:16 ariko Imana ishimwe 6:16 ntimuzi yuko umva icyo Bibiliya ivuga ntimuzi yuko mwihaye mukigira imbata zo kumwumvira muri abuwo iyo wihaye Imana ukiha igitabo cyayo kibi cyawe nawe ukaba uwacyo ubu w'Imana nawe Imana ikaba iyawe nibwo umenya Bibiliya icyo wihaye ntawe uguhase ugikunda urukundo rutareguka uhora ugifitiye inzara n'inyota iyo dushingira turavuga ngo umugabo n'umugore babaye umubiri umwe tuba tubeshya babaye umubiri umwe iyo umugore amwihaye n'umuhungu umuhungu ukobwa akakwiha nawe ukamwiha ukamukunda ntawe umugukundishije akagukunda ntawe umuhase ngurwo rukundo rw'Imana kwiha nanjye igihe cyarageze niho icyo gitabo ndagisoma ngiha umwanya n'uyu munsi ntawe unkoresha ariko ndyama mu gicuku nkabyuka mu gicuku nkabura ibitozi yirarikiye ngo uwo muntu ukimenya kandi uwukimenya niwe umenya Imana kandi ukimenya niwe ugira kwiyegurira Imana ntakora icyaha iyo wihaye Imana nta musore abanyarwanda baca umugani ngo ukize umusore agira ate umusore bugukoresha ishyano pe nanjye ndabwibuka nakoze ishyano iyo wihaye Yesu umusore urabutsinda iyo wihaye Yesu ubusaza urabutsinda nta wundi agakirwa agakiza akabonerwamo ngicyo rero ikintu nihaye icyo gitabo ubu ndakimenya nkifuza ko nahora nkivuga nkabona nabo nkibwira Imana rero ntimuyizi imyaka ibarwa n'abapfa ngo umwaka umwe ni nk'umunsi umwe ku Mana icyiza cy'icyaha wakibona he niba uri umujura wiba uri rubeba abantu bakuze abana bawe b'abakobwa ntibazabahungu ntibazabona abagore bati ntidushyingira ntiturongora uwo kwa kanaka urumva uhemukiye umuryango wawe